Perezida nyine yaravuze ati: "Nta mwana ashaka mu muhanda." Niba rero ari nta mwana ashaka mu muhanda kandi akaba yarabivuze, nimudushyire mu mashuri mutubone, turebe ko mutubona mu muhanda. Ni igicamunsi gisatira umugoroba. Aba bana tubasanze mu mabanga y'udusozi duto duto dukubiye mu kirambi kinini kiswe mu Kinyamerika. Ni mu kagari ka Kagugu ho mu murenge wa Kinyinya ya Gasabo. Bariruka iki kirambi n'uducupa twuzuye ibisindisha by'amoko n'ibiryo batubwiye ko bavuye kwiba mu gasantere ka Batsinda kitegeye aha. Izuba rirenda kurenga, ntacyo barashyira mu nda cyo kurya. Icyakora banyoye ibisindisha, bibagaragara ku maso ndetse no mu mivugire yabo ko basinze. Aba bana babarirwa muri 60 bari mu kigero cy'imyaka yo hasi ya 15, ngo bisanze muri iki kirambi cyabaye nk'indiri yabo ku mpamvu zitandukanye, cyane zishingiye ku bukene n'amakimbirane mu miryango y'iwabo. Kuri ubu abataraye mu myobo bicukuriye aha barara batumbuje ku gasozi, ubuzima ntibuboroheye. Nyine tujya gucukura ibijumba by'abaturage tugahekenya, cyangwa tugahekenya gutyo, badufata bakaduca ukuguru. Nyine nta kundi nyine. Hari uwo bafashe bamuvuna ukuboko. Iwacu ku Gikongoro, imisozi hano turaharara, imyobo iri hariya hariya, dore hariya hariya irimo. Ariko twebwe ukuntu tubayeho ni ukuvuga ngo buri wese arimenya hano, ntawe umenya undi. Ubuzima, hari abanywa amakore n'amatineri. Noneho aho dukura amafaranga ni ahantu gutya mu kabuga, gutya mu gasantire ka Batsinda, niho hantu dusyagira ibirayi, bakaba banagufata bakanagukubita. Ingangi nayo niyo twita Ubusuwisi. Ubuzima bwa hano, dore nk'ubu ngubu baraye batwirukankana nijoro, abasirikare bashaka kutujyana i Gikondo, turabacika. Dore twaraye dusimbuka iriya misozi. Hano bahita mu nyuguti. Mu bunyuguti ahangaha twari twakoze agahema. Noneho turyamye, turabyuka mu gitondo tujya guhiga. Dutetse ku manywa, twumva inyuma yacu ngo ntihagire uwirukanka. Noneho inkono yacu turahita turirukanka. None ko ubuzima bwa hano bubagoye se, bukaba bubacanga, bakabirukankana muri ubwo buryo ngo babajyane muri ibyo bigo, muzava hano bigenze mute? Njyewe ndumva wanangije isuri. Njyewe mbona kereka tugize nk'ubuvugizi, bakatuvuganira, tukajya nko mu bigo natwe tukamera nk'abandi bana, tukava mu burara. Bamwe mu babyeyi batuye hafi y'iki Kinyamerika bavuga ko bazi uburyo aba bana babayeho nabi, ndetse ngo umunsi ku wundi abana babo nabo barabacika bakajya mu mihanda yo hirya no hino i Kigali, harimo ndetse n'aha benshi bamaze kugira ubuturo. Imyumvire y'aba babyeyi baganiriye na Radio Flash na Flash TV ngo ni uko leta ariyo bireba, mbese nk'aho bo bitabariho. Urwitwazo ngo ni ubukene ndetse n'ubushobozi buke bwo kurera aba bana bibyariye. Nanjye ubu mfite umwana, nubwo nkigerageza ntaraza hano, ariko ndacyagerageza kubasha kuba namwumvisha. Aracyari muto, afite imyaka 7, ariko ndabona bigoye kugira ngo mbashe kuba ataza ahangaha. Muri make nawe urabona azaza kuba muri uyu musozi? Uri kumva ntabwo ari ibyawe, none ni ibyande niba atari ibyanyu nk'ababyeyi? Ni ibya leta. Leta niyo ifite ubushobozi bwo kuba babavana aho bari. Ngubu baje bakabafata, umwe bakamubaza iwanyu ni he, bakabasha kubashyikiriza ababyeyi. Aba babyeyi baravuga uku mu gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Kinyinya, ikoraniro ry'abana ribarizwamo, buvuga ko hariho gufatanya kw'inzego no gukangurira ababyeyi ngo iki kibazo kiranduke. Kanyandekwe Dieudonné ni umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri Kinyinya. Kumva ko ubufatanye bw'ababyeyi n'ubuyobozi, noneho umubyeyi agakora uruhare rwe n'ubuyobozi uruhare rwe, akaba ubufatanye budasanzwe. Ndumva ari icyo ngicyo. Icyizere cyari kubera ko baragabanutse, uko byari bimeze mbere siko bimeze ubu ngubu. Ahangaha ni hamwe mu ndake nyinshi zigize uyu musozi munini uzwi nko mu Kinyamerika, utuyemo abana bo mu muhanda baba baturutse mu bice bitandukanye bikikije aka gace. Harabarirwa abana nibura bagera muri 60 baba bagiye hirya no hino gushakisha ubuzima, bakaza kuharara. Ubuzima bwabo ahanini niho bubarizwa, ibyo kurya baba basyaze niho baza kubirira, naho barara kuri uyu musozi hanze. Hibazwa iherezo ry'ubuzima bw'aba bana baba muri uyu musozi kimwe n'ababa mu mihanda hirya no hino muri uyu mujyi wa Kigali, mu gihe hari bamwe mu babyeyi bavuga ko inshingano cyane ya mbere ari iya leta, ariko nanone Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ikavuga ko inshingano nyamukuru iri ku babyeyi ndetse n'abana bo ubwabo. Clarisse Karasira, Flash TV, ibatsinda mu mujyi wa Kigali. Cyangwa nyine muvuga ati namwe niba mutari ababyeyi, sibyo? Muvuga ati niba mutari ababyeyi dukomeze ubuzima n'ubundi. Icyizere mfite ni uko Imana ireba aho turi.